Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Yesu ijambo ryawe ni itara rimurikira intambwe zanjye undinde mu mayira yawe ntazakuyoba. Isi n'ijuru bizashira kuko byaremye ariko ijambo ryawe Mana rizahoraho. Yesu ijambo ryawe n'ukuri hahirwa abakumva muri ryo basezeranijwe kubaho iteka ryose. Yemwe bantu mwese muraha nimwitegure kuko ijambo ryose ry'impfabusa muzaribazwa. Yesu ijambo ryawe n'ukuri hahirwa abakumva muri ryo basezeranijwe kubaho iteka ryose. Bakristu bavandimwe namwe nshuti nkunda, nimugire amahoro ya Kristu. Uyu munsi turakomeza dusomera hamwe ijambo ry'Imana ryo mu gitabo cy'Ibyahishuwe. Turahera ku mutwe wa gatatu kugeza ku mutwe wa kane. Turi ku mutwe wa gatatu w'igitabo cy'Ibyahishuwe. Ibaruwa yandikiwe Kiliziya y'i Saridi. Andikira umumarayika wa Kiliziya y'i Saridi uti: wa wundi ufite roho ndwi z'Imana n'inyenyeri ndwi, aravuga ati: nzi neza ibikorwa byawe, bavuga ko uri muzima nyamara warapfuye. Ba maso kandi ukomeze abasigaye benda gupfa, kuko nasanze ibikorwa byawe bitaboneye imbere y'Imana yanjye. Ibuka rero ibyo wahawe n'ibyo wumvise, ubikomereho kandi wisubireho. Naho niba utabaye maso, ngiye kuza nk'umujura kandi ntuzamenya igihe nzazira ngutunguye. Nyamara aho i Saridi uhafite abantu bakeya batanduje imyambaro yabo. Abo ni bo tuzajyana bambaye imyambaro yererana kuko babikwiriye. Bityo uzatsinda nawe azambara imyambaro yererana. Sinzasibanganya izina rye mu gitabo cy'ubugingo, kandi nzamwishingira imbere ya Data n'imbere y'abamarayika be. Ufite amatwi arumve icyo Roho abwira za Kiliziya. Ibaruwa yandikiwe Kiliziya y'i Filadelifi. Andikira umumarayika wa Kiliziya y'i Filadelifi uti: Nyir'ubutagatifu na munyakuri, wa wundi ufite urufunguzo rw'inzu ya Dawudi, yakingura ntihagire n'umwe washobora gukinga, yakinga ntihagire n'umwe ubasha gukingura, aravuze ati: nzi neza ibikorwa byawe. Dore
Nashyize imbere yawe umuryango ukinguye, utagira n'umwe wabasha kuwukinga. Ufite imbaraga nke, nyamara washoboye gukomera ku ijambo ryanjye, kandi ntiwihakana izina ryanjye. Ngaha nkweguriye abantu bo mu ikoraniro rya Sekibi, ba bandi biyita Abayahudi kandi atari bo, kuko ari ababeshyi. Dore ngiye gutuma baza kugupfukamira, kandi bemere ko ngukunda. Kubera ko wakomeye ku ijambo ryanjye ubigiranye ubwiyumanganye, nanjye nzagukomeraho igihe cy'amagorwa agiye kugwirira isi yose, akazabera ikigeragezo abatuye isi. Ngaha ndaje bidatinze. Komera ku byo utunze, hato hatagira ugutwara ikamba. Uzatsinda, nzamugira inkingi mu ngoro y'Imana yanjye, kandi ntazigera ayisohokamo bibaho, maze mwandikeho izina ry'Imana yanjye, hamwe n'izina ry'umurwa w'Imana yanjye, ari wo Yeruzalemu nshya, imanutse mu ijuru, iva ku Mana, ndetse mwandikeho n'izina ryanjye rishya. Ufite amatwi arumve icyo Roho abwira za Kiliziya. Ibaruwa yandikiwe Kiliziya y'i Laodiseya. Andikira umumarayika wa Kiliziya y'i Laodiseya uti: Amen, umuhamya udahemuka kandi nyakuri, ishingiro ry'ibyaremwe n'Imana, aravuga ati: Nzi neza ibikorwa byawe. Ntukonje kandi ntunashyushye. Iyaba nibura wari ukonje cyangwa se ushyushye. None rero, ubwo uri akazuyazi, ukaba udakonje kandi udashyushye, ngiye kukuruka uve mu kanwa kanjye. Kubera ko wibwira uti, ndi umukire, ndakungahaye, ntacyo nkennye, maze ntumenye ko uri umunyabyago, imbabare, umukene, impumyi n'umutumbuze. Njye nkugiriye inama yo kumpahaho zahabu yayungurujwe umuriro kugira ngo wikungahaze. Umpaheho n'imyambaro yererana kugira ngo wambare, maze ubwambure bwawe bwoye kugaragara. Ugure n'umuti wo gusiga ku maso yawe, maze wongere ubone. Jyeweho, abo nkunda ndabacyaha kandi nkabakosora. None rero, shishikara kandi wisubireho. Dore mpagaze ku muryango ndiho ndakomanga. Nihagira uwumva ijwi ryanjye, akankingurira nzinjiri we, nsangire nawe, nawe asangire nanjye. Uzatsinda, nzamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, mbese nk'uko nanjye natsinze, maze nkajya kwicarana na Data ku ntebe ye y'ubwami. Ufite amatwi arumve icyo Roho abwira za Kiliziya. Yesu, ijambo ryawe n'ukuri. Hahirwa abakumva muri ryo, basezeranijwe kubaho iteka ryose. Tugeze ku mutwe wa kane w'igitabo cy'ibyahishuwe. Intebe y'ubwami y'Imana. Nyuma y'ibyo ndareba,
mbona irembo rikinguye mu ijuru, maze ijwi rimeze nk'iry'akarumbeti nari numvise mbere rirambwira riti: "Zamuka uze hano maze nkwereke ibigomba kuba hanyuma y'ibi ngibi." Ako kanya ntwarwa na Roho w'Imana, maze mbona intebe y'ubwami y'Imana iteretse mu ijuru kandi ikagira n'uyicayeho. Uwari uyicayeho yabengeranaga nk'ibuye rya yasipi na sarudoni, intebe y'ubwami izengurutswe n'umukororombya urabagirana nk'ibuye ry'agaciro gakomeye. Intebe 24 zari zikikije intebe y'ubwami, zicayeho abakambwe 24 bambaye ibyererana kandi batamirije amakamba ya zahabu ku mutwe wabo. Mu ntebe y'ubwami hasohokaga imirabyo, amajwi n'inkuba. Amatara 7 yakiranaga imbere y'intebe y'ubwami arizo Roho ndwi z'Imana. Imbere y'intebe y'ubwami hakaba inyanja isa n'ikirahuri kibonerana. Hagati y'intebe y'ubwami n'ibiyikikije hari ibinyabuzima 4 byuzuyeho amaso imbere n'inyuma. Ikinyabuzima cya mbere cyasaga n'intare, icya kabiri kigasa n'ikimasa, icya gatatu kikagira uruhanga nk'urw'umuntu, naho icya kane kigasa na kagoma iguruka. Buri kinyabuzima muri ibyo uko ari 4 cyari gifite amababa 6 yuzuyeho amaso imbere n'inyuma. Ntibyahwemaga kuririmba amanywa n'ijoro bigira biti: "Nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu. Ni Nyagasani Imana, umushobora byose, uwahozeho, uriho kandi ugiye kuza." Uko ibyo binyabuzima byahaga ikuzo n'icyubahiro kandi binashimira uwicaye ku ntebe y'ubwami, uriho uko ibihe bizahora bisimburana iteka, abakambwe 24 bari bapfukamye imbere y'uwicaye ku ntebe y'ubwami basenga uriho uko ibihe bizahora bisimburana iteka, kanaga amakamba yabo imbere y'intebe y'ubwami bavuga bati: "Nyagasani Mana yacu, ukwiriye guharirwa ikuzo, icyubahiro n'ububasha, kuko ari wowe waremye ibintu byose, washatse ko bibaho maze biraremwa." Yesu, ijambo ryawe ni itara rimurikira intambwe zanjye, undinde mu mayira yawe ntazakuyoba. Isi n'ijuru bizashira kuko ijambo ryawe Mana rizahoraho. Yesu, ijambo ryawe n'ukuri, hahirwa bakumva muri
kubaho iteka ryose asezeranijwe kubaho iteka ryose. Nkomeje kubifuriza kuryoherwa n'ijambo ry'Imana, turizirikane kandi turironkeremo umukiro. Reka uyu munsi dusabe ingabire yo kuryumva, kurizirikana ndetse no kurishyira mu bikorwa. Mukomeze mugire umunsi mwiza, Imana ibahe umugisha kandi ibahozeho ineza yayo. Dukomeze dusabirane bamwe ku bandi. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.